ADEPR iretse abahanuzi bayo bose bagahanura amaterano yo ku cyumweru muvandi uretse no gusenyuka kwa ADEPR n'igihugu cyasenyuka ariko kujya kubona ukabona umwadepr avuze ati reka nkwereke icyishe ADEPR akajya gutya utoki rwa mbere akajya gutya icya kabiri akazizi ni wayo ati cyakane ati ngo Imana irutse no kumbwira agashyire cya gatanu mwumvisha ari kubwiriza rimwe ahantu kuri YouTube imwe ari kuvuga ngo Imana ifite PS urikumva ifite PS ngo yo kuguhira yo kugushikugundi mugore juste urumva Imana ifite PS ugasa ukavuga iyi Imana ari kutwigisha ni Imana twizeye yukuri ni Imana nyayo Yehova ariko umuntu akubise kugitenge akagira gukintu kibuca nabirukaga mbere y'intambara nyiraga pete umugore rero yarabikubisagira gutya abikaraga neza kandi uyu mukobwa ni inshinzi y'urwego anyimu nyitekereza ngo ni inshinzi mutwe ahita bango wagakobwa ntunamenyera ari cyo witeka yamvuzeho Nese mvuga ni zimikwiye ko akinjira mutima wanjye ari kuvuga ijambo rimwe gusa mbone gukira kubera ko ndabona aya mavuta arakaza ugasanga umuntu ari hano ndi apotre tujye in deep apostle niki ugasanga ntazi nicyo gisobanuro cyacu reka nshimira abakunzi bacu bo kwisezerano TV mbashimira ko mwongeye kugaruka ku byo twabateguriye kuko wongeye kugaruka ugafungura iki kiganiro ugiye kukireba ni iby'agaciro gakomeye cyane na ni wowe utuma twongeye kugaruka kuri kamera kugira ngo tubashakire ibiganiro byiza bigezweho kandi niba uri mushya kuri channel y'Isezerano TV ntugende udakoze subscribe kugira ngo ibiganiro bizajya biza ujye uhita ubibona ku gihe nk'uko bibona rero mubibona kuri kamera zacu za Isezerano TV turi kumwe n'abakozi b'Imana bamwe ngira ngo ni ubwa mbere mubabonye ku Isezerano TV apotre mutabazi we muramumenyere ariko reka n'abandi babanze bakwibwira ya murakoze nitwa Prince Robert niyo mazina yanjye nitwa Prince Robert nanjye nitwa Pastor Josiane nkaba mfite n'ikinyamakuru bita agakiza ko kuri TV nkaba nezerewe kuba hano rero ku Isezerano Apotre Mutabazi Apotre muramumenyere tujya tubiteramo urwenya ngo umuntu utamuzi kuri YouTube uwaba ari mushya cyane aka super manager ntago bakoresha YouTube ariko nyine burya babiterwa no kumuntu ariko babibaho arugeze gutera urwenya ngo Ronaldo kera agikomeye ariwe Messi na Ronaldo w'ubu ngo yagiye muri misa ngo kuri Saint Pierre aho papa ngo yari yakoresheye misa ngo mu cardinal aramukomanga ati wowe nyine Ronaldo baramubaza ngo singure akina filime n'urwenya nubwo ari urwenya ariko hari igihe bishyiramo ngo uyu muntu isi yose iramuzi ugasanga reka dufate na Yesu hari umuntu mu gihugu runaka ugeraho ukamubwira ngo Yesu uwo ni uwahe ni umunyamerika wowe wari uzi ko byibuze ashobora kuba atamwizera ariko azi ko ye hari igihe tuba twishyiramo ibyo ngibyo ariko oya isi irimo abantu benshi u Rwanda rurimo abantu benshi ariko nyine abo kuri YouTube twavuga ngo umubare munini baba bakuzi bamwe batari uko bakuzi ko bakwemera batamwe batari uko bakuzi ko bakumvishe ahubwo kubera ko wagiye ucaho kenshi muri byinshi hari n'uwo waramubariwe n'undi mutabazi uramuzi we hari n'utu video twinshi twatwaragiye dutrendinga ugasanga arimo akamwe k'ubukene uvuka kavukiye mu bukene akazwi cyane ni akashadipo akashadipo k'ubukene birahuye ariko nyine ni ibintu byiza bikagushyikira ariko icyangombwa ni kimwe nuko Yesu agomba kwamamara kurenza ba mutabazi ko nta n'uwo mutabazi yapfiriye Pawulo niwe wabibwije ukuri abantu arababwira ati umuntu mujya kumva abanyakorini ariko abanyakorini n'uburyo n'abanyakigali ujya ushyiramo bihwanye bajya kungana Imana yambwiye bari 2012 itoro ry'abanyakorini rihuriye niho n'itoro ry'abanyakigali nubwo ngo bahiraga mu gitondo bavuga mu ndimi umwe ati ri undi ati zwi undi ati ci undi ati ha undi ati he umwe yatangira guhanura undi akamuhanuriramo ikamera nka kompetisiyo umwanya w'ijambo ntuboneke bakirwa ngo mu ndimi rimwe na rimwe umwe akavuga ngo mu ndimi isaha yose ntawe uzisobanura wababona bari mu mwuka avuga utubano bantu bagezeyo bari kure bari barakuze mu mwuka atari ugasa ati ngende bafata nka bakamera ati niyo mbigisha mbica nka kamera ati none se nama ati umwe aracyavuga
ngo ndi wa Paul ndati ndi wa Paul ndati ndi wa Kef ndati ngene n'undi ni wa Yesu ugasanga uko wababonaga bashyushye mu mundimi ubukure bwabo bwo mu mwuka siko buri wabashaka mu mbuto ukababura niwo bantu utashaka kubona imbuto z'umwuka wera ariko indimi z'umwuka nibita n'imirimo ibintu ngibyo ngibyo ubuhanuzi indimi wasangaga byo babigwije so impamvu nayo mbivuze gutyo Pawulo arababwiye ati iyo muvuga gutyo ngo umwe ni wa Apolo ngo ndi ni wa Kefa ngo ndi umuntu wa Pawulo ndi umuntu wa Yesu ati ngiye hari uwo napfiriye muri mwe ati n'igitangaje uziko muri mwe nta n'uwo nabatije aturetse kana batije ati harandi bantu nabatije ati kuko Yesu atigeze antuma kubatiza so rimwe na rimwe mu muhamagaro hari umuntu ugira ngo kuba kubatiza ari byiza nge bivuze ko Imana yabitumye abantu bose oya Imana ishobora kuba kubatiza ari byiza ariko ikabitaho yabitumye nabitabitumye rero biba biri byiza mu muhamagaro yumenye ngo natumwe iki icyo biba byiza buryo reka mbe nsa nuhiniye aho ngaho ariko yaravuga ati muri mwebwe Pawulo ntawe napfiriye ntawe nabambiwe Apolo ntawe yapfiriye ntawe yabambiwe nge nateye imbuto pa Apolo arazuhira Imana irazikuza ataruzitera n'uzuhira hari akamaro kabo ko ufite umumaro ari Yesu wazikuzije cyangwa se Imana izikuza ariko nanone ibyo byaba ari ugutakura mu bijyanye n'iby'agakiza nanone kumva ko umukozi w'Imana atakamamara iyo tubonye mu Baroma haravuga ngo ntahirize ntuzana ntuza agira ku uwo bita ngo ntahirize Andironiko na Yuniya ngabo ngabo bari birangirire mu ntumwa ndetse na Paul aravuga ngo tugaragara nk'abatamenyekana ariko turi birangirire Imana ibwira Aburahamu yamubwira ngo nzaguha Ephemas name nzaguha izina ry'ikirangirire uruziya b'Imana nangiraga ikirangirire mu izina rya Yesu ariko ikabikora kugira ngo namaze ubutumwa bwiza buriya icyo bimara kuba ikirangirire uri umukozi wa Yesu ni kimwe iyo utabicunze neza birakugusha ariko iyo ubicunze neza wamaze ubutumwa bwiza kuko hari umuntu njya nkunda kubita nk'urugero nkavuga ngo ubundi hari ibintu bibwiriza ubutumwa mu buryo bworoshye nk'iyo umuntu afite amafaranga nubwo wenda rimwe na rimwe n'amafaranga nayo iyo yabwirije nabi abihinduka ikibazo Bill Gates avuze ngo amafaranga yose natunze nuko nakiyesa umwami n'umukiza iryo ryonyine agafunga video hari abantu miliyoni eshatu bahita bakira agakizo iryo joro abamwe bo muri Pakistan abo muri Yemen kubera iki baravuga ati kuko byatuhesha ikibazo nuko bamaze kugeramo ntibibe nk'ibya Bill Gates ubuzima ntibuhinduke ngo be bwiza nk'ubwe basa n'abashaka kugwamo gacye ariko icyo nari nshatse nko kwivugira ni ikintu cyo kuvuga ngo umuntu w'ikirangirire abasa n'ufite uburyo bwo kuba yakamamaza Yesu kurenza umuntu w'intamenyekana niyo mpamvu Yesu yavuze ngo umuntu nankorera data azamuha icyubahiro ubwo urumva ko no mu cyubahiro ashobora no kuguhana na celebrity ariko ibyo byose ukamenya bimpereye iki rimwe na rimwe hari igihe umuntu bimunanira kubona icyubahiro ariko ntugihagarare hejuru ngo nawe wiremereze ahubwo ugakomeza kuvuga ngo wirata wese yirata uwiteka kandi icyubahiro kibita uwiteka biragora ariko nanone ku rundi ruhande nyankunda kubwira abantu nkabwira ngo nimba Imana ibwira abantu ikabwira ngo umuntu nanyubaha ingorane n'ubukire n'icyubahiro no kurama ubwo no kwamamara nabishyiramo nkashyiraho n'ibindi bijyanye n'ibyo bitatu ariko nuko uba wanje kubaha Imana ukizwa neza ukiza kuri nk'uko mwabyise ukubaha n'Imana yikabiguha nk'ingororano ariko nanone hari abo usanga bimeze nk'aho bigiye kumugusha kuko byabuze ntakizwe neza cyangwa se ko yabibonye ubumana bugatangira kumukamukamo ugasanga beto reka twinjire mu kiganiro ariko nyine ubwo yaratangiye avuga ngo abantu baramenye mu Rwanda bamenye nta bigambiriye bamenye nta bishatse nta byirutse inyuma Yesu niwe kwamamara reka noneho nkuko uzi reka twinjire mu kiganiro cyacu munsi ndifuza ko tuganira ku ivugabutumwa cyane cyane biguriye gukora kuri YouTube ko usanga abantu babifata mu buryo butandukanye ntekereza ko muri iyi minsi bwo ADEPR yo ngo yafashe gahunda y'uko umuvugabutumwa uzajya kuri YouTube agomba kuba afite recommendation yes ese mwebwe ubundi ivugabutumwa riri gukorerwa kuri YouTube muri iyi minsi murabifata gute ese mubona riri gutanga umusaruro ese byari bikwiye ko bigera aho ADEPR ivuga iti umuvugabutumwa wacu agomba kuba afite recommendation kugira ngo ajye gutabwiriza kuri YouTube bimeze bite ready fast urebye ivugabutumwa kuri ku ma channel ma YouTube menshi
hari aho riri kugira umusaruro hari naho hatari hari hatari kugaragara umusaruro bitewe n'imyitwarire ya bamwe mu bakozi b'Imana uvango rero icyo umuntu afite ubundi nica tanga bigaragara ko hari abakozi b'Imana badatanga icyo bagakwiye gutanga ibyo rero bikaba byazana reputation mbi ariko se mbere yaho wenda nibura turemera ko bitanga umusaruro ya ngenda hamya ko bifite umusaruro kuko nubwo hari abantu batabikora neza ariko hari nababikora neza ubwo rero navuga ngo rifite umusaruro ntago ari byo guhagarika kandi navuga ngo ni inzira imwe Imana yaciye kandi mu gihe gikwiriye njyewe wenda nago nakemeranywa nawe ho gatoya nemera ko ijambo musaruro ni inyungu y'ikintu mu cyavuye mu kubiba rero umusaruro ari kuvuga byaterwa n'ibyo umuntu ari kubiba hari umusaruro mwiza hari n'umusaruro mubi kuri njyewe abantu bari kubiba umusaruro bashingiye ku kijambo ry'Imana rivuga n'umusaruro mwiza gusa nuko bagoye kubabona noneho abari kubiba umusaruro bitewe n'icyo bashaka n'icyo babibye nabura hari runaka rero nemera ko bijyanye n'ikijambo ry'Imana rivuga cyangwa se n'intumbero y'agakiza ntabwo navuga ngo umusaruro ni munini uko mbyumva ngiye kigenda ntabwo wemera ko hari umusaruro rivuga butumwa ryatanga yo kuri YouTube donc navuze ngo umusaruro nawushyira mu buryo bubiri hari umusaruro w'imbuto runaka umusaruro mwiza donc wo kugarura abantu kuri Kristo no kwihanira abantu bagafashwa naguhagije ariko se nibura urahari urahari urabona ha buri kugira ngo nonka uze byuzuye nkeka ikintu gishobora kuba kibura nabaje kubiba izo mbuto bashobora kuba bari kubiba donc bitajyanye n'ikijambo ry'Imana rivuga ugasanga umuntu araje wendaje kuri kamera nk'uko tujeho ntagiye mu ntumbero y'Imana ivuga cyangwa se n'ikihamagara abantu kwihana ibyaha no kubyirinda no kushaka ubuntu bakizera Yesu ngo abone ubugingo buhoraho hanyuma ugasanga bari kubiba wenda imbuto zo gukundisha abantu ubutunzi bw'isi n'ibijyanye n'ibyo cyangwa se nk'uko Bishop mu apostle yabaza bivuga gushaka kuba celebrities par rapport yo kuba wakamamaza Yesu akaba ari uko utuma wamamara reka turebe kuri apostle we umaze n'iminsi agaragara cyane muri iryo vuga butumwa subona umusaruro bimeze gute kigano ni cyiza ubwo nkirimo nibangirira ubuntu baze kwirinda kugira umuntu bavugamo ni cyangwa ngo bavuge ibyo umuntu runaka yavuze gusa iyo usobanuye ibintu iyo uwo muntu ari muri uwo murongo ibyo usobanuye hari igihe yumvamo cyangwa abantu bakamwumvamo bigafasha birarushaho kuba byiza kandi n'ubu nta urabikora ariko none icyo mwarimubajije buriya ivuga butumwa ryo kuri YouTube ni ryiza ariko abantu bataryitondeye cyangwa se batabashe kumenya YouTube ni iki hari igihe ashaka kuvugira ibintu yavugiraga ku ruhimbi wabaha asengera agashaka kwivugira kuri YouTube rimwe na rimwe ntanagaragaza ati YouTube buriya ni channel y'itoro ry'iwacu uri kuri iyi channel nyine ni nk'uko yaba ari mu rusengero rw'iwacu bityo n'uwayije wabameze nk'uwaje kutusura turi mu rusengero rimwe na rimwe ugasanga umuntu agiye kuri channel ya bose channel wenda nk'iyitwa TV yo kintu kishwe TV babivuza yuko ari icya bose none ugasanga abwirije ibintu bireba biwabo gusa ariko ntabwo we ukuntu bamwigisha iwabo ntigeze amenya ko iba ari iby'iwabo gusa reka ngaruke kuri kiriya kintu wavuze kuri ADEPR bavuze ku bavuga butumwa babo cyokoze Imana igira ibitangaza byayo ubundi nari nzi ko nzigera nkora ikintu cyitwa interview mu kwa munana ariko ntacyo ngo byabaye ariko ubu ndagerageza nyine kwiheza cyane ariko navuga ngo yaratinze buriya mba nda n'umuntu ugira inama abayobozi ba ADEPR mbona baragira iriya nama nko mu myaka itanu ishize reka nisobanure kuko murabizi ko ndi umuntu uvuga ibintu sindebe uruhande rumwe cyangira irundi ikintu cya mbere ADEPR ishobora kuba ifite nk'abahanuzi 100,000 ubateranyije muri 300,000 z'ABADEPR donc abahanuzi n'abapretending ko ari abahanuzi n'abiyumvamo cyangwa abishyiramo kuko n'umuntu ubonye ngo imbeba iciye ngo neretswe imbeba ari ikintu Imana igiye gukora ikugiye kugarukaho none utagira icyo abona akashaka gufeza sambura nk'aho yakibonye indabaza Imana berega Imana hari ukuntu igitugu twongore ni ibintu by'ikinyoma biri aho gusa byuzuye
ubona abantu baho bose basa naho bashaka kugaragara nk'abahanuzi nimara ubona wenda aho bivuze atari ko biri ariko nge niko nakunze kubibona uvuga mu ndimi cyane niho habwe gaciro nk'umunyamwuka mu rusengero abandi bakabita abanyamubiri ibintu nk'ibyo ngibyo bo byaramanje muri ADEPR nkisengeramo ngiye nagiye gukizwa ntazi ko Imana ivuga kandi nsenya muri ADEPR kwera ko nazaga ku cyumweru kandi muri iyo minsi byibuze umuhanuzi hanuraga mu muri cya cyumba cyo kwirirwamo ariko ku cyumweru byo bya ariko imyaka igendiza byaje kurangira no ku cyumweru usanga umuntu ashaka guhanura umuntu umwe yaratangiye gusenga nimba baramuhaye gusengera amaturo atangira kuvuga mu ndimi mbona abadiyakoni baramutwaye amaguru ari mu kirere bamuterura ari babiri bamurengana mu kumba k'abadiyakoni hirya numva abasiya muntu mu bitekerezo byawe ko nankina na moto arasazi yumuze ntabwo nzi ko Imana ivuga ariko icyo nshaka kuvuga ni igiki ngiki ADEPR iretse abahanuzi bayo bose bagahanura amaterano yo ku cyumweru muvandi uretse no gusenyuka kwa ADEPR basenywe nibi nayo magambo yose ajagaraza abantu n'igihugu cyasenyuka mwandi magambo mbere yuko igihugu gisenyuka igihugu cyabahagarika noneho ibyo badakorera mu rusengero baje kubikorera kuri YouTube umwe ati njyewe mva ku mudugudu w'ibunaka Imana naje yampaye ubutumwa one agahita avuga ngo biro nyobozi ngo Imana ibambwiraho gutya ngo iyabanjije ngo Imana iyimbwiraho gutya hifata gutya avuga ni ibintu uri gukora ntago bibaho hafi yo kubona mfitano nakanda kugira ngo bihagarare ku isi yose nabi stop ariko ntibishoboka ngiyi biro ngo yashyizweho ngo na nuza ngo warajibi ati mbese kandi hari ukuvuga yuko ubona bidakwiye ibyo biratandukanye no kuvuga ko Imana yakubwiye ko ibintu byakozwe na RGB bivuze ko byakozwe na Leta y'u Rwanda none uraje abangi Imana yavuze ehe naho yaba yabivuze ikibazo y'inzira ucishemo niyo bize ukabona ko ni ikibazo ntago bazi kujera ibyo bashobora kuvugira kuri YouTube nibyo tabyo kandi babivuga bigahita byicara hejuru ya ADEPR no bihita byitirirwa baba ADEPR bavuze ngo hari abatangiye bavuga ku ngingo dore nk'igihe nari kubagira inama umunsi umuntu umwe yatangiye bavuga ngo Imana yamishuriye ku ngingo nari guhita nsohora itangazo rivuga ngo umuntu uzongera kujya kuri YouTube azaze tumuhere recommendation bityo tukabanza tukanamuganiriza tukareba nimba anafite iyo maturity yo kumenya arahavugira ibiki nawe ibintu rega byose byaba ukuri ntago bivugirwa kuri YouTube so noneho rero icyo ngicyo cya niyo mvuga ngo byasaga nibikwiye ariko urumva ko bitareba bo bonyine nuko wenda aribo babigize babikoze ku rwego nuko aribo bafite stati yubatse neza cyangwa se kuko urumva nibo babashe kuza bavuga kuri biro nyobozi yabo kandi nibo bafite itoro ry'abantu miliyoni eshatu none se wari wabona umuntu uza wo muri Angilikani ko se kazubuzi ko ari profeta wo muri Angilikani ariko wari wabona aza akavuga ngo ngiye kuvuga kuri biro nyobozi ya Angilikani ntabwo arabikora waraza akivugira uko Imana yamuhaye agakiza akavuga karate mu mwuka agataha hari n'abatazi ko atasenyera muri Angilikani ariko ujya kubona ukabona umwe ADEPR avuze ati reka nkwereke icyishi ADEPR akajya gutya urutoki rwa mbere akajya gutya icya kabiri akazizi ni wayo ati cya kane ati ngo Imana irutse no kumbwira agashyira icya gataha akajya ati muyu bayobozi ati muri nyuma akashyira hariya icyo ngicyo ni ikintu bakoze bitari rimwe bitari kabiri bitari kangahe kitari kikwiye cyari gucishwa mu bundi buryo ntekereza kandi bwari kurushaho kugira umusaruro hari ukujya kuri ku buyobozi ukabubwira hari uburyo butandukanye byari gukorwamo ariko si icyo cyonyine wenda icyo ngicyo cyo kuko bivuga kuri biro ya ADEPR byashoboraga kugumaho ntacyo bitwaye bivuga ati ok tuzabirebaho byerekera ariko nabyo ntiwavuga ko ntacyo bitwaye kuko abakristu ba ADEPR benshi bafite ama smartphone bo mu mujyi bitandukanye kandi kizo kuri ADEPR buriya barayikunda icyo mbibaziho bahita bakireba rero birabashagara sukuntu noneho hakazaho n'abavuga rero kuri gahunda za leta kandi akavuga ko Imana yamubwiye ibi bintu byose rero iyo bihuriranye ADEPR ufata kiriya cyemezo pe ari wa sinabanenga ibindi wenda sinda nabyinjiramo ariko aha wabonaga iyo baza nk'uko wabivuzeho gatoya wenda ndwo ntabwo byose wabyoboze nemeranyije nabyo ariko dimwe iyo baza akavuga ati ningera kuri mikoro ya YouTube sindavuga ibibazo biri muri ADEPR rwose pe sindavuga ku by'inkingo na gahunda za leta
naguma mu nzu nambara agapfukamunwa rwose pe ndavuga Yesu wabambwe mvuga imirimo y'Imana uko yampaye agakiza ku buntu mvuge ibintu byose nshobora kubona ku murongo wa Bibiliya nubwo wenda ubwo icyo gisotseho nabo bagomba kureba uburyo byakorwa nanone ntibibuze ababikoraga neza bagatangusa kandi mu bavuze ngo waje bahabwa cyangwa nuko hari abazagihabwa abantu bahita bafata nk'ibiri negative rero mu buryo bw'uzisha na kurinda ahubwo kizahabwa abande n'ibindi n'ibindi noneho nigarukiye ku byo mwavugaga sinde bashinje ikibazo mu gihe ntaramenye aho muri kwerekeza byuzuye ariko iki tugomba kukibona muri ubu buryo hari igihe umuntu avuga ngo abantu babwiriza ibi ukibaza se ko hari n'ibindi biri muri bibiliya bindi byanditse ahandi ibyo bizabwirizwa nande cyase bizareka kuvugwa nk'uburyo ushobora kuzi ko guti ngiye guhagara ku bantu babwiriza agakiza no kwihana ibyaha nge ngahita mvuga ni nange ngiye guhagara ku babwiriza amafaranga kandi ntago wansinda ikibazo ni kimwe ahubwo ni gute turabibaransa byose bigakorwa ahubwo mu mujyo kandi mu mwuzuro muzima na dozaje nyayo ya bibiliya kuko urabona nge nshobora kuzana ijambo rivuga ngo Bibiliya iravuga ngo umuntu uba witeka kicisha bugufi ingorane n'ubukire n'icyubahiro no kurama. Avuga ni rero ngiyewe mbwiriza ubukire n'icyubahiro no kurama ibyo bitatu nta handi simparekira mu kuba. Kuba wowe. Ariko urumva ko nkuko bivuze, bivuze neza, nujya kuvuga ubukire n'icyubahiro no kurama, utigeze uvuga if condition. Yes. Yuka rukuba uwiteka no kumuraza. Ariko nanone ndakakubwira ati none se ko nyine ubwiye abantu kuba uwiteka. Bakaba bamwuba. Uragaruka babwire kumwuba. Byagorana njyewe na urabona ko ugiye kuvuga ingororano none wamaze kubwira umuntu ngo akire Yesu ati ndamucakira uramubwira utireke cyane igisa nacyo ati ndakurahiye ntacyo mfite atari kakawunga ndikari mu rugo ese iyi ngororano y'ubukire n'icyubahiro ahubwo ikibazo ni uburyo abantu bari bubikore mu mujyo na dosage nzima ntashiduka yabwiyinda umuntu ku isoko centre nabwirije mu isoko centre njyewe noneho uretse ko nanatangiye ivuga butumwa mvuga yuko natangiye kuvuga butumwa mvuga yuko nzabwiriza gukiranuka no kujya mu ijuru ntazigera mvuga amafaranga ubu ngubu ku isi yose nshobora kuba mpamagarariye abantu bose bavuga amafaranga mwivuga butumwa ariko sinabikora nabi nzi uko nabikora neza ariko ndi umuntu uyahagarariye kuyavuga baba we nkayavuga nka rega njyewe evode twumvikane neza abantu banyumve neza ariko natangiye kuvuga amafaranga sinyumva nta kibazo gihari kuko amafaranga ni imwe mu bice bigize ubuzima bwa muntu ni igikoresho kiri mobile gifasha abantu kubaho mbese nurangiza ko navugaga yego hariya santire nawe habwirisha ndangije umuntu yaraje atuka mugenzi we akaraga gutya intoki babyitaga gutuka umuntu kamutukuza kera sinzi niba koko byari ibyo cyangwa ariko umuntu akubise ku gitenge akagira gutya intoki gutya nabirukaga mbere y'intambara nyiragapeta umugore we yarabikubisagira gutya abikaraga neza kandi uyu mukobwa ni inshinzi y'urwego anyimunyitekereza ngo ni inshinzi mu mutwe ahita bango wagakobwa ntunamenyera ari iki witeka yamvuzeho naye se mvuga ni zimikwiye ko wakinjira mutima wanjye ari kuvuga ijambo rimwe gusa mbone gukira kubera ko ndabona aya mavuta arakaza noneho no mu migina buriya hariya ushobora gusitara ku muntu waje kwigurisha yabuze umukiriya agahita avuga ati wakasorewe n'icyo uwiteka yamvuzeho mbona ntari kugitahana abantu muri ino minsi kuko ni ikibazo arabubona ari ikibazo pe ukabona umuntu wibyazi mu mana ni amafaranga n'ubwenge n'imitekerereza ibyo gukizwa no kugira ubumana n'imbuto z'umwuka wajyanwe mbese nimba barafashe chapitre y'amafaranga akaba ariyo bamubwira from A to Z nimba baramubwiye kwakira agakiza ariyo bamubwira Kampala nkariya umuntu umwe yaratubwiye ko nge mvuga ibintu nabonye numvishe umuntu yaratubwiye ngo umuntu araza akakubwira ngo muhanuzi panurira akazana nitu panurira mbwira uyu munsi ndabona umugabo ubwo bivuze ngo ndabona umugabo wahita ugira ngo arakeneye umugabo wo kumushaka oya we aratega ku muhanda ariko aba no muri worship team aba no mu rusengero mu minsi 70 abarimo kabisa kandi wavuga uti byakira agahita avuga yi connect yi receive wavuga uti turatwika badayimona agahita ibintu bigakomera ariko akaza reba katana bitinya kaza guhagara imbere ngo
ndeberamo ariko twa yatukura kugira abantu nzi ngo baturebereme inzara itugeze ku buca ndeberamo ko uyu munsi ninjya gutega ndabona umugabo ugenda muri Range Rover aka ndebe akatinyuka akabibwira umuhanuzi uretse kaho ngaho ntabwo nshaka kuvuga y'inzuki kugira ngo bitaza kurangira butariwe ariko ntago ariko bose babyemera ariko bakishe mu bakorera kuri iyo tere hari ibyo birangira murebeyemo ibyo byose rero tutugarutse ko atari yo yari intumbero ntumbero nagari yo kureberamo umuntu waje kurira nimba abone umugabo nagari yari intumbero kugira ngo tutatana aha biba bihindutse ikibazo rwose pe ariko nanone nyina akubwiye ngo umuntu wabanza akageza abantu ku bwami bw'Imana no gukiranuka kwari yego none se bibiliya yigisha saving kandi wavuze saving abayavuze ubukire bibiliya umurongo wa imigani 24:24 iravuga ngo tunganye ibyo mu mirima yawe mbere yo kubaka inzu utuyemo mu cyongereza haravuga living bible ngo develop your business first before building your house ngero nshobora kwigisha amahame yo muri bibiliya yatuma ukora business mu buryo bw'ubukirisitu kandi gatera imbere na ya mafaranga kuko ntago ntabikora gutyo havuga ngo reka ngo twe tugume ngo kubyaga kiza ibyo yakoreye ku musaraba igorogota inyabihanga mbabarira umbwira ukuntu umuntu umubwirije imyaka senkane kandi icyo umubwiriza cyose akagikora ntagiraho atakira uramubwiriza Pawulo yigeze no kubwira abantu ngo bimeze nk'aho ngomba kongera kubabwiriza iby'ibanze by'agakiza kandi mwakaye mugeze ku byo kurya bikomeye by'amagufwa aho ushobora kwigisha umuntu ku byo gutanga aho ushobora kwigisha umuntu ku byo kwera imbuto mu muri karitsiye aho ushobora kwigisha nuwa ngo aho nishatse ko kwereka ikintu kivuga ngo nuko rimwe na rimwe hari dushobora gukora ikosa ryo guhera ku bidaherwaho ahubwo nge cyangwa se uretse ko nitugera ku kintu bibanga ibyo bashyiraho imbaraga muvandi ndakubwiye ngo amafaranga natanye ntayavuga nayavuze Imana yavuganye nanjye ngeza kuyavuga ndabikunda reka nkubwize ukuri ndabigeranya ariko ntagara Imana ibintu nyibyo byo ndabijyanya par experience ibintu by'agakiza ni kuri njyewe nawe uraza kuvuga point of view yawe agakiza iby'inyabihanga grace ubuntu amaraso yamenwe ibyo na nimba ari ibishoboka nabivuga iby'umweru bibiri muri 52 igize umwaka ubundi 50 bisigaye nkabiharira amahame y'Imana atuma abantu babaho mu mwuzuro wabana n'abuzukuru ba Aburahamu nimba ari amahame yo kugira igikundiro nkayabigisha amahame yo kugira influence mu muri societe nkayabigisha amahame yo kugira amafaranga nkayabigisha byabana ngombwa n'ayo mafaranga tukayahanura ariko impamvu mbivuze gutya nuko byoroshye kubwira umuntu ntugasambana akabivaho ariko kubwira umuntu wabonye miliyoni ngaza n'ibihumbi ijana mu rusengero atari umuntu atari ikintu yamenyereye urabimubwira agatavuza ati natsinzwe rwose ariko nkisenya muri ADEPR napfukamye inshuro hagati ya 300,000 kubw'ubusambanyi kwikinisha n'ibiki ntwango najyaga gupfukama numva nabiretse bigatinda kujya saa 12 nabikoze hazagaruka ku cyumweru ngo ngera hapfukama so ahangaha nshatse kwereka nubwo byankomereye nzi neza ko kuva ku busambanyi byoroha kuva ku kubeshya bikoroha ariko byagera ku mahame y'amafaranga ari muri bibiliya mvuga rega bibiliya ntandwiye amahame yo gutanga gusa nuko rimwe na rimwe aba pastor arije bakuru abishyira ibama yo gutanga ikabamo nayo gusavinga ikabamo nayo kwinvestisa neza nka ryari navuze ngo develop your business first before building your house icyo gihe tuba turi kwigisha abantu ngo prioritize the asset than liabilities uko muri economy hari yo nguzi modoka ngenda muri business ashaka kugura Range Rover cyangwa TXR iyo nyiguze ntago ari asset ntago ari ikintu kibyara inyungu kuko kuyigenda mushyiramo na karibira ahubwo biba bimpombye ni ikintu ahubwo kintwara amafaranga ariko nguzi Ben ni asset mu gihe imodoka ya Range Rover cyangwa se TXR cyangwa se V8 aba ari liability none uyu mupasiteri ntago yakabaza akira Range Rover akira VWT akira imisozi akira Corolla akira business byari byiza the next icyumweru gikurikiyeho aje bavuga ngo reka none mbigisha amahame ya asset na liability uko byose biri muri bibiliya reka none mbigisha amahame yo kugira ubuhamya bwiza muri karitsiye kugira reputation nziza none urabona yuko aya mahame yose yanditse muri bibiliya ni gute umuntu kuko nge hari abantu babiri ntemeranya nabo uza akavuga ngo sinzavuga ku mafaranga yonyine nkuko natangiye mbivuga
ndavuga none se ni nyoko wanyu wayanditse muri bibiliya cyangwa ni so wanyu cyangwa ni muri umuntu wawe cyangwa mukuru wawe byanga bikunda amahame ya bibiliya y'amafaranga yo ni menshi ikibazo nuko tutigisha amahame tukabyatura gusa ngo ndabyatuye byakire niho bihinduka ikibazo kuko birangira batanayabonye bikarangira bibagushije kandi none ntanubwo bashyizwe muri wa mwuka wo kuvuga ngo amafaranga ashaka ubwami bw'Imana nicyo kibanza no gukiranuka kwayo ibindi ndabihabwa nyuma bitanaje Imana ishimwe ukabona ntago baragezwe kuri urwo rufatiro cyase kuri icyo kirere ariko nta kintu kiryoha cyiza nko kubwiriza umuntu wageze ku rufatiro rwo gukiranuka no kubaha Imana byuzuye warangiza ukamubwira ibyo yemererwa muri Kristo Yesu ibyo yemererwa mu rubyaro rwa Aburahamu ibyo yemererwa nk'umuragwa by'amafaranga by'icyubahiro byo kuzamuka kandi n'amahame yabyo ukayamuha yarangiza akanabibona kandi agakiza gafite wa muntu burya nimba mwanga n'agakiza gafite wa muntu babwanga amagara yaterehejwe umwasamwe ndagasamaye ku buryo baterehejwe agakiza n'amafaranga yafata agakiza amafaranga yareka kagwa hasi kabanza umutwe iyo umuntu yageze kuri urwo bukure bwo mu mwuka it's okay ahubwo ikibazo nuko abantu byabatwayero uruhu n'uruhande bakibagirwa guha umwanya bya bindi by'ibanze by'agakiza rimwe na rimwe ku bantu bataranabibona bataranabigira ugasanga abantu nyine babaye nka babakorinto wababona bagurukera mu ndimi bakora iminsi 70 ntumenye kamatiku amacakubiri nduwa Paul nduwa Nuza nduwa Kefa donc Paul arabango mwebwe mbabona mbona mu kira ba kamera dufite ikibazo cyuko ahubwa abantu babaye mu rusengero imyaka 30 bakira ba kamera kandi reka nkwereke ikindi kibabaje ahubwo uraza kukimbwira aho nakubonye nagufasha nagucika haraba amatoronzi atajya bwiriza ibintu by'amafaranga yego iyo twaze tuvuga rya ADEPR ariko umuntu akamaramo imyaka 30 waba muzi muri karitsi ukibaza ariko ubundi kuyo umuntu ambwira ko yakijwe 79 nimba atagira gukura ko mu mwuka kugaragaza imbuto no kuryoha ko mu bumana bizu kubunoni n'umushiha amatika mashari kugambana kocokocu pamenye yariyo cokoza kigira umunyedini yo genda yomboka yuna mukuntu niwe wamenye abacibwa ku ruhimbi ariko nimba hari gicubaho aho ngaho Imana yatubuje guca urubanza ariko mu by'ukuri kavuga ko uyu muntu akeneye gukura mu mwuka kandi imyaka yimaze mu rusengero ntago wakabaye uvuga ngo ategereje guhabwa igihe ndagira ngo mbaye igihe kubera ko nanavuze akajya kanagira ngo muvuge n'inyumvire ariko reka mubwire icyo kintu kibajije ko aba bantu bavuga ko babwiriza inyigisho nzima ko njye mutabazi mvangamo nkavuga n'amafaranga n'akayabo umuntu mwegeza ambwira ati wowe uri umunyakuri ntiwabwiriza amafaranga nk'abandi bayabwiriza ninjye ntago nemera umuntu ubwiriza abantu ko bazakira abantu abanyarwanda mu nyumve se nemere nitandukanyije rwose nipakuru uyu muntu ubwiriza abakristo ko bazakira njye mbwira abakristo ko bazakira cyane bose ikibazo ubwo nuko batatwigisha amahame yabo wimbwira ngo uramanurira miliyari nyigisha principe zatuma nunga miliyari kandi nkayitunga nyiranuka mbwira uti ngiye kwigisha amahame y'uburyo wakiranukira imana ukanagera kuri ku kimiliyari icyo koze ntuzabuzwe ijuru n'amafaranga izo principe ntago zikubwira kuyakurikira kugera aho winjira mu cyaha ntizikubwira kuyakurikira kugera aho ukora ibidakorwa so ibi byose nkavuga ngo ahubwo ikibazo mfite aba bantu bahora mu nyigisho reka narahabaye nanabikwigana ukagira ngo mbaye reka icyaha n'igisana cyo ihane ku gatono ku kanini nimba ijambo rimbwira ngo gukubisa urushyi mu musaya w'induru wa kabiri wowe bakaba bagutuka ukabasubiza ijuru ujyamo n'irya kamonyi nkashaka kumaza nimba ari rya se wawe kumbona nawe wayishyizeho imbago n'ibindi zo by'ibyuma nk'ibyari biri Babuloni ahubwo ikibazo ni kimwe ese abantu batazabwiriza kugira neza kw'Imana no gutabara kw'Imana ese baba babikabyamo ku buryo bakeneye kubikora ariko babanje kuvuga iby'ibanze n'ibyishingiro by'agakiza ndetse n'agakiza no kugeza abantu gakiza no kubona ko bakagezemo ese ni ubona byakorwa gute ngewe si cyangwa amafaranga tureke kuyavuga rwose tubwira abantu ijuru no gukiranuka tubihagarikira nange ubwanjye ngewe uri kubabwira amafaranga nayavugaho ariko icyo navuze ni iki mwe muvandimwe amaze ngo umusaruro ubona ni uwuhe ndabwira ni hafi ya nawe kubera izihe mpamvu nihangana mvuga akantu ntaza kwibagirwa ariko ntabwo ariko ndashatse guca mukono navuze cyane nimba ari umupadiri w'i Burundi ashobora kuba ari umupadiri w'i Burundi ariko tumwe tumuvugaho tumwe w'i Burundi yaravuze ngo ro Burundi a été évangélisé
nabivuga neza cyane ngari ku kibazo ngabantu ntibigishijwe voilà donc abanyarwanda 95 manza barabe 98 sinakwese ko niyo mu migini kubwira atari cyo uteka yamvuzeho ndamuvuze yihangane ko ntari kuvuga ikintu kibi Pastor Desire yego ndamukunda cyane yaciye mu migina ngo yaratuye muri kare ya gace aya sinzaha nimba yarahaciye jyahe avuye mu vuga butumwa yego kuri ya matara rero hari igihe umuntu yakureba wawenda bambaga koti kwejo kadasa na kwasi ntahita bikenguza neza akagira kuvuga akagira ngo yenduve mu bukwe atangira kumugaragariza serivisi afite n'ukuntu yamugabanyiriza ugurumba umuntu wawe urabona ko dezakijwe neza mugakiza ahagazemo urumva yuko yabivuze muri testimony bibita bimugora uburyo ari bwivana imbere y'umuntu uri kumbwira ati nge nagabanya n'iki byose ntumbaze kwa gutinda meze nk'uwiyexkiza yabashe kubona mu maso he aragenda arataha abwira umudamu ati byo mpuye nabyo rwose ati pe umwana w'umukobwa neza akabwira ati ndagabanya babiganiraho bararya bararyama barasenga mu gitondo yagomba kujya kubwiriza ku rusengero rwari ruri mu migina akazagera mu migina yikubita amasange wa muntu wamubwiraga serivisi akagabanya niwe uyoboye worship team bagiye kumwakira ngo abwirize ijambo arabwira ati reka dufate umukozi w'Imana agusengera gutereke mu mavuta wa muntu wamubwiraga yuko agabanya niwe wamushiteretse mu mavuta urumva ko yagiye kubwiriza nimba yaramuteretsemo nimba yaramuvanyemo yamuvanyemo umwuka ahubwo oya ntabwo yari kuyamuvanamo kuko n'ubundi ubwo nari nshatse kwereka yuko tugeze ku rundi rwego aho na wa wundi wita kari gica usanga Imana ubwo yayikubwiriza yakubwiriza kubwira ugukumba wowe wari wavuga utabuzi ko natenebukiwe kwizera we uyu muntu ansubijemo kwizera kandi no kwibaza kw'abantu batuye agakiza kwatura bwo baratuye subiramo nakona na Yesu umwami n'umukiza nakoze ibyaha umbabarire ndihanenye umbere umwami n'ubukiza abapasteri bakamurambika ibiganza none ahubwo hakenewe butumwa cyo kuko suko nanza cyase mpinze ko icyo kintu kuvuga aricyo ahubwo ikibazo nuko naho bigaragara ko kikorwa kigasubirwamo kikibandwaho bakavuga ati nabiriya bindi bivuga amafaranga ntimugizabizane hano shi ariko si tubona umuntu ataragera ku rufata none tukibaza tuti se ibi bintu bimeze bite kuko nge nemera ko urufatiro rwo gukiranuka rugomba kugerwaho n'urw'amafaranga rukagerwaho ariko hakabanza urwo gukiranuka ntihabanza urw'amafaranga njyewe ubwanjye ntago nemeranywa nawe ko umuntu kubwiriza amafaranga cyangwa se niki umuntu ashobora kubanza iki n'iki ngiki nge nemera umuntu niba yakiye Yesu umwami n'umukiza we akabaza agaciro k'amafaranga ko ubuzima bwose ni urugero rufite urugo ubu ni ubwo twaza tukavugira hano tukisararanga ntago birankura ko ningera mu rugo umwana araza nyambira ati unzaniye biscuit papa kambaye story gatoya na nyikiza nabwiye umwana ngo ngiye kuri televiziyo arangije arambwira ngo uri gujya wese ngo wagiye muri iyi ngiyi ni urugero ubwo nshobora kuza kugera mu rugo akambaza ati kuri televiziyo wazanye yiki byanze bikunze amafaranga turaza kutugongane nayo ariko twinjire mu kijambo ry'Imana rivuga noneho tunashingire kuri izi mbuga nkoranyambaga nyinshi cyane nemera ko ashobora kuba ari n'umwuka wundi wishe inyuma uzu yakurikiye ushaka kuyobya intore z'ikijambo ry'Imana rivuga nk'uko twabivuze mbahe urugero rwafi twavuze ngo umugire nshobora kuhaguruka nkaza Robati nkaza nkajya hano kuri mikoro no kuri televiziyo nkatangira mwinakiza abantu amafaranga mbabwira iby'amafaranga kumbe umuntu uri kubwira amafaranga ni wa wundi uri mu migina icyambere ni yakiye Yesu umwami n'umukiza we nuko believe yitangiye kwinjira mu buzima bw'iki bw'amafaranga believe yitangiye kwizera mu buzima bw'uko agiye kuzajya yakira abakiriya benshi hanyuma akabona na rya turo wa muyobozi ashaka cyangwa se wa mushumba umushumbya ashaka urumva uwo muntu ntago ari kugeza abantu kuri Kristo ahubwo ari kubageza ku butunzi igize gute yishakira twemera ko ashobora no kubyizera buriya kwizera ni ukwemera udashidikanya ko ibintu uri kubwirwa donc bizasohora umuntu ashobora no kwizera ko arabona amafaranga mu bakiriya nk'uko turi kubivuga mu migina kandi iyo believe ye yagera yakabagwiza iyo niba yakiraga babiri akabona batatu biterwa ubwo ndi kuvuga uko kwizera ko yaba afite muri rusange ariko kwizera nshaka ku ijambo ry'Imana cyangwa se niki Imana iduhamagariye numva nge nta niba apostle mutabazi wenda yize mu ishuri azi kwigisha amahame y'amafaranga ntazi hano kuri kamera avuga ati nitwa apostle mutabazi mfite diplome wenda degree muri economy ndashaka kwigisha uyu munsi nanasohoka rwose na kumateri zirajya hasi sibyo kuri zirajya hasi baramubwira ati rwose mutumishi wa Mungu watwigishije neza ariko umuntu araje
aje ari aposto ari profete ari mwarimu nazi n'umuhamagaro we agikora introduction agikora introduction ngewe ndu mwigisha n'urugero ngende umushumba ngende umupastor ugasanga umuntu aje ari umuhanuzi guhanura amafaranga ntago mbyanze ariko mbere yuko uhanura amafaranga manza wereka abantu intumbero ni intego yazanye Yesu uhesha umuntu amafaranga ariko unamuhesha ubugingo buhoraho ahankumvisha akantu gatoya nibyo igitekerezo cyawe ni cyiza ariko muri application yacyo ndakibonamo ikibazo yego ushobora kubwiriza ari umukozi w'Imana nzi Imana yaramuhamagaye muha ijambo ryo kwihanisha aho duhuriye hose abafite ijambo ryo kwihanisha kandi aho duhuriye hose ndafashwa none ugasanga kucyunguye watakihanisha iteka n'iteka Imana yaramubwiye ati nubikora neza nzana kugira neza mu gipangwa cyacyubatse amezi atatu hano 12 imuha nakavati ko kubagendamo yihanisha gusa yego ariko ikibazo nuko twaterura abantu bose tugahita tubashyira muri iyo message nanjye ndanavuze kuki profete imana haye message yababuza kawunga imana igiye guha kawunga kuki tugomba no guhita tumubwira ngo nabwirize inyigisho z'ibyagakiza donc salvation ese ko Paul yavuze yuko Yesu atamutumye kubatiza nuko kubatiza bitari bikenewe Nuko nge ndi kubona Pawulo ashobora gukora ibyo yatumwe atabatije uwatumwe kubatiza nawe akajya badubika mu gitondo akabadubika ku mugoroba akabadubika akaba ati njyewe Imana aramagara amwe nge mbabatiza uwo mbatije ntagagwa akakora ahubwo twese tukumva ko ministry yawe ikompleta na niyanjye niyi uyu nguyu igakompleta na niyo uyu nguyu icyo gihe numva byagira umumaro bikanafasha ariko nanone nawe Nimba uvuze uti nge yantumye ibijyanye no kugeza abantu kugakiza. Nawe koko umuntu kwicaye imbere umwaka 2035 twamureba mu mbuto tukavuga tuti hari impinduka koko. None uwo ngowo kuko tazamubwiriza iminsi yose cyangwa se ukajya umubwiriza kuryo urufunguzo agahitaza wa wundi w'amafaranga we utari buvuge n'ibyagorogota akavu ariko nawe akabivuga neza. Mutabazi tunyure mu nzira nziza. Tunyure mu nzira nziza y'amafaranga. Tunyure mu nzira nziza kwicisha na uyu mubyendaje muhe nabavuge. Tunyure mu nzira nziza y'amafaranga. Kuba nakubwiye ngo umuntu yaza akabwiriza amafaranga. Na kintu ngiye kuri nge bitwaye niyo nzira yanjye. Ariko noneho tujye ku ntumbero y'amafaranga. Wowe uraza usasire ifaranga mu byukuri ari ugukurura ifaranga atari ukwereka n'umuntu inzira yo kubona ifaranga. Sinzi niba uri kunyumva neza. Cyabari kibazo. Uretse ko ntekereza yuko usasiye ifaranga bakazana ifaranga. Uretse ko ntekereza ko turabibona mu Rwanda. Ko mu Rwanda nta muntu urakabana amafaranga ngo bayazane. Ntabwo bayagwa bazana. Biriya bintu. Kuko urabona neza namukoze Imana mu Rwanda utunze indege. Ukabije ni Range Rover nabyo ukabona byaravuye ahantu hakomeye. Ni ukuvuga ngo ayo mafaranga ari cyo nabonye narumaritse gikomeye. Iyo umuntu utamubwirije ngakizwe neza n'amafaranga ntayatanga neza abantu babimenye badukurikiye umuntu utabwirije rero ntekereza yuko byose bye bikwiye gukorwa noneho ahubwo tukibaza ngo uyu muntu ubwira amafaranga iteka ntanayaguhe ese haba ari igihe ujye unamubwira agakiza wenda ntakizwe ariko nabyo wabimubwiye yes nanone ikindi se bikavuga ngo bibirira bavuga ngo ineza y'Uwiteka niyiturehereza kwihana neza y'Uwiteka niyiturehereza kwihana kuba abantu bafite ubuhamya bw'Imana yabakuye kure yabagiriye neza bityo bakaba banavuga ko Imana igiye kugira neza ariko ntibambere nk'abandi azana ijambo rivuga ngo uyu munsi ndareme ikintu gishya kandi Imana itabimutumye kuko birabye bari ubutubuzi ubundi iriya jambo rivuga ngo ndareme ikintu gishya warukuye kurisoma Imana yari kubwiye bityo nuri yizereyemo akaba ari cyo twita remana logos donc ijambo Imana ivuze iri bwiye abantu bo muri ako kanya nicyo gihe ariko ridashobora kuba ijambo ry'abantu b'ibihe byose so mu byukuri rero icyo gihe bitari ibyo twari tuvuga ngo uhaguruka muri iki gihugu ujye mu gihugu nzakwereka abantu bakazajya bahora bahobagira bakaba bati njye nasomye ijambo ryanditse ngo uhaguruka muri iki gihugu no mu nzu yasa ugasanga abantu bose babaye inzererezi barahagurutse ariko tubasha kumenya ngo ni ryabwiwe yari rema ya Aburahamu ntabwo rero rwose so rero wenda uyu mumama ariko tuvuze ngo iki kintu byo nubwo giteye inkeke ariko nanone mama yigeze avuga ijambo muri twa turagera kuri kamera avuga ngo abantu kuba urese yamenye umuhamagaro
habayeho icyo kintu icya kabiri buri muntu uhamagaye wese akavugana n'Imana ntibivuge ngo ni bya profete gusa umwigisha akaba ajya yumva ijwi cyangwa agira inzozi Imana ndamukurikira agira inzozi buri ari umukristo akumve Imana ku buzima bwe ariko cyane cyane umuntu wese ukorera Imana bityo nkaba namenya ngo ndaza kwereka urugero nigeze kumara igihe naranditse igitabo kandi nacyanditse Imana yavuganye nanjye mvuga ngo ituro ry'icyacumi n'iryo turo rya mbere riza n'umugisha ariko wukogota rero nashatse kwemeza ikintu cy'itabukuru cyemera ngira ubwo bubuntu noneho Imana isaza kumbwira nyuma ngo ibyo bavuze warabeshye sibiri nyuma njya kubwira abantu ibyawe n'uburya rero nari nibeshye Imana yambwira ngo ituro ry'inyubako nta naho rihure n'ibyo by'icyacumi muvuga ariko ibya mbere yambwiye kuri icyacumi ndandika ariko nyumiza kumishorirwa ndetse nsoma nibyanditswe biganisha ku kintu kijyanye no kubakira Imana mu buryo butandukanye so nk'umwigisha mbasa kubona yuko rimwe na rimwe ari igihe umuntu aza mu rusengero akitwararika icyacumi ariko ayishyura sara ukabona ntajya bishyike ntiyumva ko bimureba ku matorero agikodesha ibintu nk'ibyo ngibyo so ariko wenda icyo nari nshatse gusa no hiniraho buri muntu amenye umuhamagaro we nibyo ajya kuvuga akabanza kumenya yuko ari by'Imana imuhamagariye cyangwa imuhagurukirije nuko tavuze ndashaka kumwumva gye. Okay, murakoze cyane. Nibaza ko impamvu turi hano no kugira ngo abantu badukurikiye hano mu Rwanda ku isi hose babashe guhemburwa n'amagambo atuvamo kuko abakozi b'Imana batanga ubuzima. Rero ahanini ntago ibintu byose mwavuze numvise ari byiza ni ibintu byubaka no guhugurana ndetse n'abatwumva ndibaza ko barangije kumva batangiye kugira icyo bakira. Ariko Yesu Kristo Petro yaramubwiye ngo mbere na mbere ni ukubanza gushaka ubugingo. Yaramubajije ati bazagukurikira uzabaha iki? Nuva ngo Yesu ahamagara intumwa yari yarangije kumenya neza ko bazahura n'ibibazo. Ndetse bari bafite impungenge n'izo dufite uyu munsi. Petro we aba umuntu uri open imbere ya Yesu aramubwiye ati ko dusize ibyacu twese byose ese uzaduha iki? Uzabona cash. Niki tuzabona twarobaga twakoraga ibyacu tukabona amafaranga none turagukurikiye wowe Yesu niki tuzakura kuri wowe ikintu yababwiye ati nzabaha ubugingo buhoraho arangije avuga ngo ndetse mukiri mwisi muzakira ijana ku ijana mwijana ku ijana harimo izo kashi dushaka mwijana ku ijana harimo amazu n'amamodoka ariko ikintu cy'ambere yavuze ko babasha gushaka ubwami bw'Imana nibaze ko ari cyo kwinjizana ariko ndifata ko byari kutugora cyetse uri bo mu buta y'umwigisha kubera ko yabanje kashi akurikizaho ubugingo yabanje kashi ndabikubwiye yarabwiye ngo mukiri hano mwisi muzabikurwe washyize ibyo asiga gasiga umugore gasiga azahabwa ibiruta inshuro ijana ngo nigiye cyo guhindura byose kuba bishya muzicara ku ntebe 12 mucira imanzi bya ariko sinshatse ko turinjira komeza kuko ni inshuro ijana gushaka icyo bibiri bivuga none nibajije impamvu yabanjije kuri kasha gakomeza ko ntabwo yabanjije nuva ngo iyo ufite ubugingo deja ubufite Yesu iyo ufite Yesu ubufite byose Yesu niwe ashobaniwe utanga amafaranga zo kwitwararika nakomeretse nje kubijyana neza nuva ngo iyo ufite Yesu ibintu byose ubufite ikibazo aho kiri ntago ari ikibazo cy'amafaranga cyangwa kuyabwiriza ikibazo ni ukuvuga ngo se kuki amafaranga ariyo ajya imbere ni ukuyabwiriza udafite Yesu ni ukuyabwiriza umuntu udafite Yesu nawe ubizi ko adafite Yesu noneho na wa wundi ufite Yesu ugasanga Yesu avuga ntago aramuhindura kandi arashaka ko abandi bantu babasha guhinduka niyo mpamvu usanga uyu munsi rero abakozi b'Imana cyangwa abo turi kugaya uyu munsi babikora nabi usanga avuga Imana ariko muri yo kuko atarahinduka ntibigire impact y'umuntu uri kumwumva abashe guhinduka amafaranga avugwe mu gihe cyayo kuko Yesu Kristo ni bwenge iyo umuntu afite Yesu Kristo aba afite ubwenge nuva ngo ikintu cyose agikora mu gihe cyacu nuva ngo nimba impano Kristo aravuga ngo
ngo turi umubiri wa Kristo. Muri wa mubiri wa Kristo buri rugingo rufite umubiri waryo akamaro karwo. Nimba watubwiye ati imburi umuntu wese ahagaze mu mpano ze nuva ngo ushoboye kubwiriza amafaranga, Josiane ashoboye guhanura, nge ntago nemera umuntu ubwiriza amafaranga. Ya bose babwiriza amafaranga. Eh, abantu bose ntago bahawe kubwiriza amafaranga ariko nabayabwiriza. La majorité 95 bose bahinduka abako. Nabayabwiriza. Batangira bavuga neza nko babivuze bikarangira babwiriza amafaranga ariko nge. Ntago ari ikibazo cya neza na nabi. Biterwa n'umuhamagaro. Icyo nicyo kintu buri abantu bakuye ku kureba no akomereza aho yarari kujyana. Ivuga ngo njyabwo ndi kubona ikibazo kinkomereye n'umuntu wazagwa ngo ngengire ubutumwa buzima cyakunga ngo none tugiye kujya muri statistique ya nyayo kuri tere ndebo abantu bwiriza n'uburyo bahindutse tangira kubwiriza rero igihe nabwirizaga gukiranuka byonyine uyu wahise akomeza ariko nyanga nukomeza warugeze nyatuje harimo ibintu bitatu kimwe cyaje nyuma ibibiri byari imbere icya mbere nibuka yarambwiye ngo sinzigere nkubona cyase nkundi yo wirasa ubwenge ubwo ufite ninge wabugwaye nzana kongera n'ubundi abadafite nk'ubwo ufite nabo ninge wabahaye kuko ariko najyaga ngira waba utigishe ijambo kuri revo numva bigeze aho nshaka nkahita mpfunga sinkunde Imana irambwira ngo ujye wiyaranje umuntu wese uri kuvuga Imana ugire ikigufasha nababa fata kuri radio icyo gihe narabaziraga ubu ngubu uzi ukuntu mbakunda yohohoho fata kuri radio wakira igitangaza cyawe ngicyo kiraje gifate gicakire zo koneka ya doza Kenya aba bantu bose bakunda ko ndiyaranje nkagira kantu nkuramo aka kampaje abavuga ntacyo akanda kajanye nahubukanye icyo gihe numva gutari bubikore nkanje bitari bukunde Imana kirakimbuza namwe ngo ibyawe bishobora kugira abantu bifasha nuwa nauriya nawe bikagira abo bifasha kandi ugasanga uwo ibyabariya ibyuriya byafashije ugiye kumubwiriza ntibyakora nawe ugasanga abo wabwirije bikabafasha nawe aje kubabwiriza ntibyakora ati rero buri wese gerageza gufashe ntiwumve ko urategereza ko bose bagira nkawe icya kabiri cyo giye yambujije yamwe ngo nanga uburyo uri kubwiriza umunyabyaha ushaka ko ahita yihana ku kanya ati wowe imyaka wamaze muri ADEPR wigeze uhagarika gukora ibyaha kandi wa mana we ahura ndatsinzwe irangije yambwira ngo igiye cyanjye cyo kugendera n'icyageze kaguhindura kuki uri kubwiriza umuntu ushaka kumuhagarara rwa kanuti ndakuvana ikirenge ruko ubiretse unandahiriye kubiretse icyo giye mitamenya ko kubwiriza n'ukwanjye guhindura no kwimana mitamenya ko rwose kubwiriza n'ukwanjye guhindura no kwimana icyakora byo nanjye sinagira umuntu ukagize neza aho zavuga ibintu bigarukira ku buzima buhinduka iyo umuntu afite Yesu atabwa umuntu kugira Yesu ndetse no gukura cyo bita spiritual maturity njye ariko bisigaye binamfasha niyo mpamvu we ntakenera kubwiriza byinshi byose bigendera hamwe njye mba kubita gatogo kuko ndakubwira ngo ihame ryo kujya kugira amafaranga nuko ubwonko bwawe bukora neza kugira ngo ubwonko bukore neza ubwonko bwawe bukorere ku nkubwe zirindwi z'uburyo bwa rusanzwe bukora bisaba kukunda kwindisha Imana umutima wese n'ubwenge bwawe wese ugakunda mugenzi wawe uko yikunda kandi iryo tegeko niryo ritusoreramo amategeko yose nukice nukibe no gasambane umwana rero ikibazo nuko ari igihe mvuga bakiyumvira ibindi navuze ryari indi navuze ko ari wo musingi utuma ubwonko bugira ariko ubwo nabyo nzajya nasaba Imana kugira ngo iyo ituma abantu ibintu babyumva kuko atari njyewe n'ubundi hari ahugera ikintu kakigaruka mu nk'inshuro icumi wumva ushaka icyo bafata bakifatira gasoza ariko byo kuko nariya jambo rivuga ngo umuntu nyubaha akicisha bugufi ingorane n'ubukire n'icyo no kurama urabona yuko nta ushaka kwigisha guca bugufi nta ushaka kwigisha ijambo kubaha Uwiteka ngo arinonosore aritotore aryinjize mu bantu noneho kugeza ndashobora ngo nsigaye mfite abakristu baje batubaha Uwiteka basigaye bubaha Uwiteka muri iyi minsi ndamwishe ikigera ahagazeho ubundi ni ngombwa ngo wowe ujye gushyira imbaraga mu kwigisha abantu basha kubona cyangwa umwuka wera ubwe niwe ushobora gutaka umuntu akamwigisha kubaha Imana uko byamera kose Imana yaguhamagaye ntabwo yaguhamagaye ngo uze kwifotoza cyangwa kurya ibirayi uko byamera kose Imana ibiri gukoreshe uruhare rwawe ukarukora n'uruhare rwa mwuka nka mwuka akarukora noneho bikamugeza ku rufatiro ruzima urabona yuko Bibiliya itubwira mu Befeso iravuga ngo
ya ngo yarazamutse asigatanze impano sindabigarukamo kuno ngo yarazamutse bisobanura ko yabanje kumanuka none aravuga ngo bamwe bakwa abapotre cyase intumwa abandi bakuba bigisha abandi bakuba babwiriza abandi bakuba intumwa n'abashumba n'abahanuzi aravuga ngo kugira ngo ko abantu bagarukira hariya gusa aho kugira ngo umubiri wa Kristo uba ababashe kwigisha kugira ngo abantu baboneke bashyitse bageze kugihagararo cya Kristo ubwo bazabatagiteraganywa n'imiyaga n'imiraba y'uburyo butari bumwe inyigisho z'ubuyobe ntwango urabona ko uruhare rwanjye nk'intumwa uruhare rw'umwigisha uruhare rw'umuhanuzi uruhare rw'umushumba byakagombye kuba bigeze uyu muntu kugihagararo cya Kristo cy'ubukure bwo mu mwuka bituma atakinyeganyezwa nuko yaburaye yashonje atakinyeganyezwa nuko ibintu byabuze cyabyabonetse mu gihe ategereje yuko yamame y'Imana iri gushyira mu bikorwa zamuteza imbere ntago ari bugushwe nuko ibintu bitaraza ntari bugushwe nuko atagize ibicyangangagire biriye kunda byibuka bajyaga batubwira ati ko wize ufite amashuri menshi kuri umunyabwenge kuburi birayi ukabura iki n'iki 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 wane ibyo bintu byuvuga ngo umuhamagaro wawe ariko ngiye nkumva ntacyo bintu ntwaye nkumva igihe cyose uwiteka nyishimira ibyo birabaye so mu byukuri sinzi aho twacishijwe cyangwa Imana yaducishije ariko nshaka kuzakora iperereza kugira ngo abantu bagezwe ku rufatiro rubango yega amafaranga turarindire kandi twayahawe mu masezerano ariko ataranaza nabwo turumva Imana itwuzuye turumva dukunza Imana Imana ituryoheye ntago ikibazo ari ibintu nk'ibintu naho byazatinda kuza ariko bikaza mu mujyo muzima bikaza mu gihe cyabyo ariko mu gihe bitaraza ntitwumva ko tutuzuye ahubwo ukabona abantu bakwegera niba babona ufite ibibazo ubwo ukabona bose n'abakwibaza kutabibona ibibazo wowe ufite ariko wowe ukumva ubundi uwo niwe mukristo nyawo wuzuye wo kuvuga njye sinanze amafaranga ariko amafaranga nimba birajyanirana nimba hari abanze ubukure ariko ubundi ruhakabanje ubukure mu by'umwuka hakaza amafaranga uko biriravuga ngo ubundi ubwo bukure tuzabumenya gute ko abantu bakuze kugira tubone uko tubabwiriza ubundi kugira ngo umuntu yumve ko akoze mu buryo bw'umwuka ni nk'uko apostle wabivuze ni igihe wumva ko utakinyeganyezwa n'uko wabuze amafaranga utakinyeganyezwa n'uko wenda n'urugero wumvishe inyigisho runaka zikuyobya wowe ufite umwuka wera muri wowe ukugeza ku ntumbero runaka kuko reka nkwe urugero rwafi nubwo turi kuvuga kuri ibintu by'amafaranga ugasanga ntabwo dushaka kuyumva navuze ko tuyakeneye ariko byanze bikunze umuntu araza n'urugero akaza hano agapresenta ngiye nitwa bishop sibyo agatangira kwereka abantu ko udafite amafaranga atari kujya kwa Kristo sibyo akanabereka wenda n'urugero mu kureglize y'iwabo n'urugero kabihindura akantu gato byibuze abereka yuko udafite amafaranga yumvishe Kristo nabi sibyo yamwumvishe nabi uyu hari n'umuntu uvuga ati udafite amafaranga nakwereka ikiganiro cy'umuntu umwe uyu reka nanjye mvuge ibyo navuze mu kiganiro cy'ubushize hano rwose ku isezerano navuze ni njyewe iyo umbwiye yuko ukijijwe imyaka 30 utararya promosiyo mu kazi ukora ntangira no kwibaza nimba warakijijwe neza okay ariko urumva tubyinjiye muri iyo mivugire nshya zo nase ko amahame y'Imana ni gute uyu ni bibiliya cyane nase ko ubu koko uwafungura depa kuri njye ya bibiliya ni byanditswe byago byari tsukaje ariko n'ubwo ngo si bibiliya reka ngeze kumvisha bibiliya ifitemo amahame iyo yapritse ntago ari ibintu niyo najya ahubwo n'ubwo ngo tuve no muri bibiliya tujye none kuri reality kuri tera nge numva ko ijambo ry'Imana rirahagije bibiliya ivuga ko rivuga uti inshuro zirindwi rihagije rero guhindura abakozi b'Imana rihagije guhindura abakristo ndetse n'abataramenya Imana ikintu bahura nacyo ni ijambo ry'Imana ntago bahura n'Imana yambaye ibishura igenda mu muhanda ahubwo abantu bahura n'ijambo ry'Imana rikabahindura iyo umuntu yahindutse rero mu mutima we abasha gukurikiza n'izindi principe z'ijambo ry'Imana harimo uburyo yabasha kubona umugisha uburyo yabona amafaranga uburyo yabasha kwera imbuto n'indi kuvuga ngo gukura k'umuntu rero biva na n'ijambo ryinshi ryuzuye muri we mukuzura kw'ijambo muri we akaryemerera rikamuhindura ni hahandi usanga umuntu imbega ari kwera imbuto z'umwuka wera imbuto z'abantu bihanye koko imbuto z'abakozi b'Imana imbuto z'abakristo ukavuga ati uyu muntu koko yarakijijwe ariko uyu munsi wa none siko biri usanga nk'umupasiteri nkangerekana itangireho urugero ndi kubwiriza abantu ariko ibyo nkora bikaza bigahindura abantu kugira ngo mbi igitutsi imbere yabo bivuga ngo ijambo nararyakiriye ndanarifite ryinshi ariko sinigeze nemera yuko ribasha guhindura ubuzima bwanjye
akaba ari nacyo kibazo uyu munsi dufite kinini mu bakozi b'Imana cyangwa mu bakristo tuvuga ibintu natwe ubwacu bitaraduhindura kandi ijambo ry'Imana muri Mariko aravuga ngo Yesu Kristo avuga ngo niwe ngo avuga ngo ndi umuzabibu w'ukuri ngo namwe muri amashami ngo igiti cyose kitera imbuto kirakatwa iryo jambo rero mbona abantu benshi bararyirengagije ko dufite inshingano kandi zo kwera imbuto kuko turi amashami kuri Kristo nimba turi amashami kuri Kristo rero nuvuga ngo tukwiye kuvoma ibiri muri Kristo tugomba kuvoma imico iri muri Kristo iyo yatwigishije iyo twamwumvanye niyo tugomba kuvoma noneho iyo mico rero ikaza gutuma tugira imbuto ikibazo gihari rero ndavuga ko ari ikibazo cy'imbuto nago ari uko abantu badatanga amafaranga nago ari uko abantu batayabwiriza ariko imbuto z'umwuka wera zarabuze ahantu hose mbaza ikibazo dutangira wari wavuze ko ivugabutumwa rikorwa muri uburyo bunyuze kuri social media itanga umusaruro ariko harimo n'ibibazo nshaka kumenya ibyo bibazo ubona birimo n'ibihe byakemuka gutya ibibazo bihagi nuko wenda mu butabazi yaje gusa nk'aho akomoza ku mafaranga dutatu ukayigenda ariko ndashaka kureba noneho ibibazo bihari noneho n'uburyo byakemuka njye navuga ngo ibibazo bihari ntabwo ari social media social media ni umuyoboro mwiza navuga ngo wagiyeho mu gihe gikwiriye kandi kijyanye n'iterambere ariko nuvuga ngo abayivugiraho navuga ngo babibagiwe inshingano zabo bahamagarwa n'Imana wenda urugero ntago wamara amasaha nk'atanu wivuga utaravuga Yesu Kristo icyo gihe uba wataye umurongo ubaye uvuga ibyo yagukoreye ni byiza dutandukanye ku muntu kuvuga ibyo Yesu yamukoreye no kwivuga ibigwi hari ukwivuga ibigwi hari no kuvuga Yesu sibyo banza umenye ngo abantu bankurikiye ni benshi harimo uwaburaye harimo uwaraye ariye hari ufite imodoka hari utayifite hari udafite inzu impamvu nari mbivuze ashobora kubivuga abikoresha nk'imfashanyigisho kugira ngo wumve ko nawe hari aho yavuye ariko noneho hari aho Yesu yamugejeje ibyo ntabwo mbirwanya pe njye ntabwo mbirwanya kuko ubuhamya ni ikintu cy'ingenzi buriya Yesu kugira ngo nawe yamamare cyane byavuga ku buhamya yakoreraga umuntu ikintu akagenda akakivuga abantu bakaza ari benshi ubwo ni ubuhamya ariko ni ukugira ngo ni gute se bikorwa nimba se ari bikorwa neza kubera iki uyu munsi abakozi b'Imana kuri YouTube ari igitutsi nuvuga ngo bishaka ko bikorwa nabi ikibazo ubona cyarabaye kuko niba uvuze ngo abakozi b'Imana kuri YouTube ni igitutsi ikibazo noneho ubona ari mu ijambo rimwe ikibazo ubona ari iki ikibazo gihari nuvuga ngo tuza kuri channel tukavuga ati ubu ngubu ngiye kuri channel ngiye kurebwa n'abantu isi yose sibyo ndashaka ko abantu bankurikira ari benshi nuvuga ngo abantu birengagije agaciro k'ijambo ry'Imana uburyo ryahindura abantu barashaka ko bamenye ko cano ari ahantu abantu bazabonera amafaranga ahantu hari inyungu akava ati ngiye kubwiriza ibintu abantu bazakunda abantu bazumva bagakora like benshi bakabasha gukora subscribe benshi ntavuge icyo Imana yamutumye kuvuga agavuga ibijyanye n'irari rye nge niko mbibona ibyo bintu rero bijyanye n'irari ry'umuntu ku giti cye cyangwa mu nyungu z'umuntu ku giti cye ntago bifasha umuntu kandi iyo uvuga ikintu ukavuga ijambo ry'Imana ni ukuvuga ngo icyo uri kuvuga bakurikira nyuma akareba ko zambuto koko icyo wavuze kijyanye n'ubuzima bwawe nimba ndi pasiteri bagomba baravuga ati uyu muntu arigisha kuko nibyo ariko se ubuzima bwe uko ateye uko avuga ese koko ni umukozi w'Imana bakabona rero ko imico cyangwa se character zaratakaye ntazo dufite nimba turi gushwana hano turi kurwanira kuri cano kandi tukabwira abantu ko bagomba kugira uburyo bwo kwitonda kwihangana koroherana tukarwanira zeta badushyira ahantu mu yindi kwe bakaba bati bariya ntago ari abakozi b'Imana ahubwo ni abantu bari gushaka hiti gusa nuvuga ngo abakozi b'Imana nibabwirize ibintu bihindura abantu bababwiriza uburyo batera imbere nk'uko yabivuze amafaranga ni ngombwa nagushyigikiye cyane turayakeneye kandi buri wese abasenga ngo Imana izanzamure inkure ku rwego injyane ku rundi ari mu mafaranga ari mu mwuka ariko byose bigira umurongo wo guhesha Imana icyubahiro.
iyo ngiye mu makomentari y'abantu menshi usanga rwose bari iyo batutse umukozi w'Imana mugenzi wawe baravuga ngo inkoni ikubise mukeba wirenze urugo umenye ko nawe ejo bazagutuka nka kwa kunduriye abamututse ni byiza rero ko tumenya iki Imana yaduhamagariye tukabwirizwa nk'uko umwuka wera yadusabye kubwiriza duhagaze mu mpano zacu ngira ngo niwe watangiye uvuga ko wowe rwose umusaruro ubona ari muke cyane ubu kibazo ubona ari iki navuze ni umusaruro hari aho umusaruro imyinshi bitewe n'inyungu za bamwe cyangwa ari ku musaruro w'ikijambo ry'Imana rihamagara abantu cyo navuze ko ari wo mukeya cyangwa se guhesha abantu ubugingo buhoraho nkuko twabivuze nubwo niho nako dushaka yes ngewe imbona ikintu kibitera cyangwa gituma umusaruro wo kugara abantu kuri Kristo no kubabwiza ijambo ry'Imana icya mbere navuga ni cy'abatwitse nicy'abatwitse umuntu araza hano kuri YouTube akaba ati okay I'm going giye gushumika muri rusange ugasanga intumbero amuzanye nakariyo kuza kubwiriza ijambo ry'Imana aje gushumika kabiri cinza namwe itangazamakuru cyane cyane ry'iyobokamana mubigiramo uruhare mwakira abatwitse cyane cyangwa se n'abasatuzi donc umuntu akaza nk'uko uyu muvandimwe abivuze akaza ataje kubwiriza ijambo ry'Imana aje gushaka kwamamara kurenza uko yakamamaza Kristo kandi ngiye numva ko umuntu ashaka kwamamara byaba byiza umanje kwamamaza Kristo ubundi Kristo akakwamamaza niumva aribyo waba ugize successful nziza paraporo y'iki yo kugira rero numva hari n'ikindi kintu numva gishobora kuba kibitera umuntu kuba atariyagera kuri cya gipimo gipimo ngiye Robert nkabyuka saa sita nkahita niha titri Imana simpamagaye nta donc kubera ko nabonye apostle mutabazi n'urugero yitwa yavuze ngo ndi apostle reva okay nange ndi profete wanamusobanuza igisobanuro cyo kuba profete cyari ugasanga ntakize ugasanga umuntu ari hano ndi apostle tujye in deep apostle ni iki ugasanga ntazi n'icyo gisobanuro cyaje kubera ko atazi wa muhamagaro intego yawe n'intumbero yawe n'iki Imana imushyize muri we ugasanga umuntu yise pastor ubundi ku pastor ni umuntu uyobora inama n'umushumba ushumba inama gushumba abantu cyangwa se kuyobora abantu habamo ibintu byinshi harimo administrative n'iki byose ugasanga ngiye mpagaze hano nagakwiye kuba ndi umushumba aho kugira ngo njyane abantu kuri Kristo nk'uko izina ryanjye riri ndi kubayobora ahandi hantu hari umuvandimwe mugenzi wawe nago nshatse kumuvuga numvisha ari kubwiriza rimwe ahantu kuri YouTube imwe ari kuvuga ngo Imana ifite PS urikumva ifite PS ngo yo kugundi mugore juste urumva Imana ifite PS ugasa ukavuga iyi Imana ari kutwigisha ni Imana twizeye y'ukuri ni Imana nyayo Yehova urikumva none ugasanga nk'umuntu ugukurikiye ugasanga juste Imana ifite PS ariko PS ari kuvuga ugasanga ni PS nakita nk'ahantu hari stock ya hardware runaka uvuga Imana ifite PS yo kuvuga buriya reka mwereka kurenza bagwaye title kushora no gusanga wenda muri ADEPR kuva yatangira munsi y'ibiti kugeza uyu munsi harabaye mu baposo ariko badafite izo title ariko bakora izo nshingano no muri ayo mavuta ariko wenda we ntirirwa byitwa ntanabimenye ko yabaye byo ariko yakurikira uko ijwi rikugende mu gango kora uko kora kuriya ibigenzo uko ugasanga ari gukora responsibility de na poste de na poste dufashe nk'urugero rworoshye ibintu twavuze ngo ibi ntibyakabwirijwe akabwirije ibi uri nta muntu wakabivuga atari apotre warubize ariko ibyo byaba debayine donc ni nkaho uje uri nk'umuvuga butumwa buretse gatoya ahantu utaza kunshika naho ushatse kuvuga ko aya makuru namwe mukunda utuntu nk'utwo kweri kuko ibintu bavuze ntago ari inshingano zabo mbega muri make ngiyo mbyumvishe ndabimenya ariko wenda si mpite mbigira inuza kugira ngo bitamira nkaho duhanganiye kuri mikoro ariko kuvuga ngo kubwiriza ibi ababwiriza gutya baba babyishe buriya ni inshingano z'intumwa ni inshingano z'intumwa none ahubwo umuntu umwe evangeliste n'urugero yakaje akavuga ati okay abandi birwa bavuga amafaranga nge numva biratari byo wakaza akavuga ibyo bindi yumva ari byo abantu bakajya muri comment bakavuga ati ibi ni byo byo ariko kuvuga ngo hariya si byo hariya ntibabikoze ukuri ko hariya
donc ordre dans l'église izanwa na apôtre ubundi ni 5G apôtre afite inchingano za governance gouvernance ubundi apôtre namwita impolitisie muri église ubundi niko binari none ho twagera ku muhanuzi ashinzwe guidance yes no ni gae eshanu G 5G apôtre governance guiding umuhanuzi arayobora hano ni umuntu umuvuga butumwa umubwiriza butumwa ubwiriza to preach akora icyo bita gathering kuzana abantu kuri Kristo kubahuriza hamwe noneho uyu ni pastor impeta aha bashyira impeta ni pastor umushumba akora icyo bita guarding ngo murinde umukumbi nk'abazawo bazwa noneho hano akaza umwigisha iyi giyo ikunda kunyibagiraho gato ariko nubanga buri muntu wese afite inshingano none ugasanga uyu mugabo ufite governance niwe uzarebe Paul n'ukurikira inzandiko yagiye yandika niwe washobaga ko noko yavuga ati umuntu wabwirije mwibuke kumuha amafaranga ari bujyane mu rugo iwe harawegeze bwa ngo umukozi wese akwiriye ibihembo ati kandi ababwiriza ubutumwa bakwiriye ibihembo kabiri mbese ukabona agiye kubwira ba Petra ati muzi ko twahawe ukabona ari kugenda agarura ordre ndetse no kubwira abadiakoni ati mwari muzi ko buri mudiakoni abahanwa mbese ukabona ari kugenda ashyira umuntu muri place anamusobanurira uwo mwanya w'inshingano muha donc kugarura kugushyira ordre dans l'église no kuvuga ngo mbona bipfira ha ingiki ariko nanone bitakuyeho yuko gato umuntu yagakomozaho mu gihe hari cyo kakemura rega buriya nimba ari ikintu kigora ibintu by'Imana yacu nyine haraho bigereka bati ndu umuntu Imana ikaba Imana mwene mwana kugira ngo ubutubone igitangaza ukaba warize ikintu kivuga ngo murampe mukirange mbabona Imana niyo ihambaye kuko ibi bintu byayo uretse kumva ijwi ryayo nkagira icyo nkora naho ubundi bintu tubunini rero twerekeye ku musozo navuga ngo buri muntu wese yagakaba yakurikira umuhamagaro we agakurikira message Imana imuhaye kuvuga ariko nanone tukagira complementarity yes ubundi nicyo kintu cyane izi message zacu zose tukamenya ko zigomba kujya ku munwe kandi zikamwubaka ikindi tukanamenya ko niyo twagira message imwe wenda niyo kwihanisha cyangwa kwihanisha ariko hari uwihanisha neza undi ariko biterwa n'uri kumwumva hari uwo wakihanisha akavuga ati njyewe iyo Robert yihanisha ribwo numva abikoze neza undi akavuga ati njyuriye mu mama yari wowe wabikoze nibwo numva bikoze neza undi akavuga ngo na potter yabikoze nibwo numva bikoze neza noneho twarangiza ariko tukareba the final product yes akeneye mu muntu so bigatuma rero mvuga ngo rimwe na rimwe umurimo w'Imana nkunda kugereranya n'umurimo hari ubutasi avuga ngo hari igihe umutasi umwe yajya mu gihugu bakohereza n'undi bataziranye bagerayo bakazashiduka hafi guterana imangume rimwe na bakayamutekereza nk'aduyi ababohereje bo bakabazi impamvu aho hari igihe ndibireba nko muri filime babona amafoto aberetse ati uyu muntu yambangamiye mu kazi ati uwo ni uwacu uyu muntu ahaguruka ari Imana imuhagurukije nundi agahaguruka ari Imana imuhagurukije ariko bahurira kuri tere undi akavuga ati yari kuyo by'abantu undi atari kuyo by'abantu kubera ko mutahawe message ariko ibyo byose havuga ngo ese ntibyari bikwiye yuko nubwo wenda byose tutabyumva kimwe kuko wenda ufite urwego rwo kumviraho ibintu nanjye nkagira urwanjye urwo natangireho njye ntangira umurimo si urwo ndiho uyu munsi ariko kimwe cyo nemera pe umuntu yarakwiriye kuzamurwa akagera ku gihagararo cya Kristo mu bukure bwo mu mwuka nubwo wenda waba uri kubigeza no ku mafaranga nabyo pe ni byiza waba uri gutuma yaguka bitewe no kumusengera no kumwigisha no kumuhanurira no kumukorera delivery ibyo byose pe ni byiza ariko iyo bije biri byonyine nkuko zeri gira gaciri ihetse rimwe rimwe yabidahaye maze tuvuge ko rimwe ari Yesu rimwe nagakiza rimwe n'ubugingo rimwe n'ugukiranuka rimwe n'urukundo rimwe n'imbuto z'umwuka ariko nari amazero y'inyuma wiyita kabwa ariko ariko iyo yariyo yabanjije nubundi nyine nibizero bitanu wabishoreranya rimwe ahiri muzireho nibwo biri bubare icyakora zero yaje inyuma yo ugasanga ifite uwo mumaro so mu byukuri reka buri muntu wese Imana yahaye ubuntu bwo kuba hano kuri media ndetse no mu rusengerereka azirikane kuvuga ngo ese ne kuko turi ingingo zitandukanye umwe nagatoki undi n'umugongo undi n'ikirenge kandi umugongo ntiwabwira ikirenge ngo ko ntari nuko bibiliya murabizi ko ibivuga we ngo ese icyo ndi gukora nicyo nabwiwe ese
Ushobora gukora iki ngiki nubwo aricyo kirime nyine mu byo nabwiwe ariko nakiriya twese duhureho cyangwa se kibanze nkuko Paulo ntiyatumwe kubatiza yaje amunarizanyira yari afite impamvu nubwo atatumwe kubateze ko ngo harabo yabatije ese sinabona hari icyuho mu kubwira abantu kwihana nkaba nkajya ninyufura muri ya message principal Imana yambwiye ntaza gutanga umusada ku byo kwihana kuko ari byo musingi w'ibyo twese twubaka tukaba complementer nkabwa ni mbonye kanaka wabitorewe ibyo kwihana dahari nanjye nabikora kuko niyo foundation rero ntago ndaza gushyiraho rento foundation itashyizweho byanga bikunde iki kintu tukacyubaha ngo ntago turi hariya kugira ngo twirwe tuvuga amafaranga na BDF irayavuga ntago turi ngo tuvuge panye nubwo yanditse muri biya na bekira yigisha ariko noneho nuko nje nabyigisha ariko bijyaniranya kandi byubakiye ku musingi w'agakiza kuri yo kuba abantu buzuye ubumana njyewe iyo umuntu ari kubyigisha hari ibindyohera ibindi n'ibindyohera ibindyohera ni ibihe ibyo by'amafaranga nibyo mvuga ni igihe umuntu ari kubivuga bikaje ukumva ukuntu ari kubizamura bikuzamukana n'ubumana nubwo ari kukwigisha gutanga nk'urugero umuntu kwigisha gutanga ariko akakwigisha kugira ngo nutanga ubitangiye ngo wakwemere nta mumaro ariko nubitanga kugira ngo izina ry'Imana rishyirwe hejuru nutanga ubikoreye urukundo kunza Imana urabona ko nubwo ari kuvuga gutanga ariko ari kubijyaniranya no gukunda Imana no kugira ubumana muri wowe rega buriya nimba twavuga ngo tuba tukeneye kugeza abantu hehe kugeza umuntu aho inaringa ipfa akavuga ngo byose ndabikorera icyubahiro cy'Imana kandi ndabikora kugira ngo abanyikije umuvandimwe wabukira gukora abandi makuba bagubwe neza nukuvuga ngo njyewe ikindi ajishinga nugusoza umugambi w'Imana nakunze kubwira abantu nkabwira ngo nimumbona nkenye nafite amafaranga mubona nakayagize nge ntago bindajishinga ikindi ajishinga nugukora ubushake bw'Imana uko nge umutima wanje umwuka wanje n'umutima wanje byemeranya no kuvuga ngo ndumva ndi gukora ubushake bw'Imana undashobora kutabibona gutyo undashobora kutabyemera gutyo ariko nge ndikumva ndi gukora uruhare natoranyirijwe nahamagariwe natorejwe so mu byukuri rero akabaho n'ikintu cyo kuvuga ngo ikimana yantoje yanyigishije abantu kudahinduka kwabo nuteganya ko bizajya bikurakaza ari giye bazafuta nezerewe impamvu nsigaye impora umunezero nukuvuga rwose kutagera ku kigero gishitse uyu munsi kwawe hari giye wasanga uzagera mu myaka 10 uri mu nyereze nimba ari message Imana yampaye kuri we nimba nayirekuye nayirekuye kuba wayishyira mu bikorwa cyangwa utashyize mu bikorwa ibyo ni hagati yawe na mwuka cyokoze nuza kungisha inama wenda ndayikugira ariko no mukugira inama umuntu kariyo zatitira umushumba rwose nasamagira ngubona ngubona ngakuri kubyanze ko arangana oya ntago ndi bukwange ndakomezana gukura kubera iki hari giye wasanga kugera kuri ubwo bukure bwo kutabikora bizaza nyuma ariko igihe utarahagera singomba kukwigiza mu nkwereka yuko Kristo atakuzi atagukunda atagufiteho umugambi kuko rimwe na rimwe wenda nanze kwinjira muri izo nyigisho ariko hari igenge nigisha uburyo Imana yandika abantu mu gitabo cy'ingingo n'uburyo basibamo bitandukana n'uburyo abanyedini babyigisha ariko ku rundi ruhande suka itagira bisibamo ariko ntibivuze ko aro ndi cyangugu kandi ari hano kicukiro ngo ibwisi musiba oya aho ngaho twajya muri bibiliya tugakora umurimo w'umwigisha so mu byukuri rero navuga ngo ngiye nasoza wenda namwe mfite ko muri busoze mvuze ngo buri munyamuhamagaro wese niyibaze nanjye nibaze ese koko iyaba ari Yesu uyu munsi mu kinyejana cya 21 hari inyigisho nzakora umunsi umwe ari umukozi w'Imana tuyatikorana nzaza nyikora ariko nkumozeho umuntu kumva ngo shanga ari kubwiriza ngo message yo muri za 70 ngo nahita nsohoka mu rusengero urambwiriza message yo muri za 2021 please mbabarira ujye kwibwiriza muri 70 kuko nabyo bibaye bicyabaye kibazo ariko nanone Yesu yari afite message ari kubwiriza mu gihe cye niyo ari kubwiriza muri 70 niyo ari kubwiriza muri 2021 ikageza abantu kugakiza ikageza abantu ku mwuzuro w'ubumana uri mu iyo migisha uri mu kugubwa neza nkuko yasajya agageraho agahanura iby'agakiza agahanura ibyo kwihana ibyaha ariko akanongera akavuga ngo nimubwe ko abakiranutsi bazavuga neza bazatumwa n'imirimo y'amaboko yabo ibyo byose ugasanga message yose yazivuzeho uko umwuka w'Imana yazimuhaye kandi abazumvishe ukabona ko hari aho zabageza bazumvishe mu mwuzuro wazo naho hari abantu bajyaga babwira umuntu yaje kubwiriza ngo hano rero ngo tubwiriza ibintu ngo byo gutamba isaka ngo no kubohoka ngo n'imigisha mbese bakakudikta point bavugaho wowe waruzanye he message bagahita kubriefingira ku rugi ubwo ugasanga biragoye ariko noneho twavuga ngo abantu nibarekure message mu mwuzuro wayo nimanuka iri mu mwuzuro wayo nta cyasizwe inyuma
ariko nanone tuzi ikiri prioritaire kurenza ikindi mu by'agakiza. Icyo gihe abantu bazahagarara neza, bazahagarara mu gakiza neza, uretse wenda ko hari abo bazumva bibashariye kubera ko bari bimenyereye aho bajya bagahita bababwira ati ndabona uramubona nimugoroba, kuko bavuga ati ndeberamo ko ndamubona bakamureberamo kuramubona. Banza ushike ku gifatiro cy'agakiza, nabyo urabikeneye kandi urabikwiye, kandi ibyo bifite agaciro ngo kubaho uwiteke bifashitanyije no kunyurwa bigira inyungu nyinshi naho gukunda impya n'umuzi w'ibi byose. Ariko umuntu ashobora gutunga impya, nicyo kigora kwigisha ku mafaranga neza mu buryo butavangiye. Ni gute uri bugeze umuntu kugukorera amafaranga no kuyinjiza kandi menshi atayakunze, akayatunga ahubwo akunze ubwami bw'Imana, akayatunga ari kugira ngo abere umugisha abantu, afashe imfubyi, afashe abapfakazi, akore sosiyete ziha abana akazi bave mu bushomeri. Ariko ugasanga umutima uri ku Mana kurenza kuri ubwo butunzi n'ibyo byose nubwo abifite. Kuko bayo bari barabakire, Aburahamu yari umukire, Isaka we ngo yari umuherwe, ariko ibyo byose ubuherwe bwabo niyo bwagendaga bakomeza kuba abantu b'Imana. Cyase na mbere yo kubugira bari abantu b'Imana, ni gute turagera kuri urwo rufatiro? Icyo kintu nicyo buri munyamahamagaro yari akwiye kwibaza, kikamuraza ishinga, ntiyumve ko kuba abantu ari ingwagwane mu mwuka atari ikibazo. Turi gusoza, ndumva ko ibintu twavuze byose ni ingirakamaro, kandi nzi ko byafashije benshi. Ikintu cya mbere ni ukumenya guhagararana n'Imana no gukora icyo ijambo ry'Imana rigusaba. Rero nimba turi hano, hari ibintu nkanjye njya kuza hano, hari ibintu byari byanjenye cyane, nkumva birambabaza, nkavuga ni kubera iki abakozi b'Imana dutuko kubera abandi bantu taranakubitwa. Ukumva umukozi w'Imana ari kumutuka kurusha umupagani. Hari ijambo apostol atubwiye mutabazi, aravuze ngo buriya intumwa nizo zifite umwanya wo kuba banenga, inshingano zo kuba banenga, ariko byaba ari akaga nimba ba bantu b'abapagani batazi Imana ari bo babasha kutunenga turi abakozi b'Imana, cyaba ari ikibazo. Numva ngo ni byiza rero ko nimba abantu bari kwica ibintu kuri social media ntabwo ari abakristo, ni abakozi b'Imana. Duhagarare mu nshingano zacu, twere imbuto z'abihanye, tubwirize ijambo ry'Imana, abantu bazahinduka. Muri iki gihe ntabwo abakristo bafite ikibazo umukozi w'Imana ntacyo. Ni twebwe tubabereye inzitizi. Urumva nimba yaravuye mu kabari asambana, aragenda ahure n'umukozi w'Imana nawe amusambanye, avuga ati noneho bari abasambanyi barambwira iki? Hari umwana waje mu rugo ngo musengere, arambwira ati ntago nari nzi ko nzashobora kongera kwakira Imana mu buzima. Yahuye n'umufiyanse w'umukozi w'Imana ngo yari umupasiteri, ngo akajya urabona ukuntu bahindura amatelefone bagashyiramo amajwi y'abakobwa cyangwa abahungu, akavugira muri iyo telefoni, iryo jwi akarihindura umukobwa amubwira ngo niwe bazabana nibwo bushake bw'Imana, uri kubyumva? Ariko akabinyuza muri rekodi akamwoherereza. Arambwira ati rero yaje mu rugo nyine yari afite ibibazo mu musengere, arambwiye iki kintu cyarankomerekeje, kandi uwo mupasiteri ngo yari afite umugore. Rero nabyo birambaza cyane, ndavuga nti yari yaraguye burundu ambwira ati nzajya nsambana nk'inzoga kuko namwe murabikora. Ni ukuvuga ngo rero ntabwo twanze ko abakozi abantu batuvuga nabi, ntitwanze ko badusebya, ariko biravuga ngo niba bavuga bakabatuka bakababeshera babebeshera ibinyoma babahora izina ryanjye, muzanezerwa. Ariko niba duhora ibyo turi gukora kizaba ari akaga. Rero abantu badukurikiye mujye murebera nyine ku mbuto twera, imbuto zibamenyesha abo turi bo, kandi mugundire ijambo ry'Imana rizabafasha ribageze ku rugero rushimwa. Njye numva tutagiye mu magambo menshi dusoza, namye mvuga ngo buri muntu wese amenye umuhamagaro we, amenye n'icyo Imana imuhamagariye. Numva nta kindi. Ikindi navuga nari nasoje ariko ni uko igihe cyose abakozi b'Imana, iby'abandi bakozi b'Imana bakora, icyo kintu nakizeho iminsi nsanga birangira kitabyaye umusaruro rimwe na rimwe. Cyabyara umusaruro twakoze seminari y'abakozi b'Imana, ariko iyo tubikoze kuri YouTube ubu twifashe twanagerageje, ntitwashambaguje hariya.
ariko nibyo byiza ahubwo niyo tubirekera ahubwo tukavuga tuti message ikenewe muri iki gihe tukigumira kuri message by'abantu n'icyo tukabireka kuko biza kurangira bibaye nka wa muntu wabwiye umuntu ngo iyo abantu bavuga yuko wiba ari icyenda nawe ukaba ngo ko bavuze ko niba ubaye wa 10 wa wundi ubibwiye aragenda bibwira undi wa 10 na rimwe ugasanga nawe ubugize nk'icyo kintu ugasanga gusa cyo birakeneye yuko buri muntu wese yongera kureba umuhamagaro bakareba nimba amagambo ari kumusoka mu kanwa ahuye n'icyo exactoma imana yamuhamagaye yamutumye buriya bigisha twigira privilege ushobora kukwigisha umwaka amezi atanu yose ntajwi ndumva imana itarambwira ngo igisha ibi igihe cyose byanditse muri bibiliya nkavuga ndigisha ibi ejo nzigisha ibi ejo nzigisha ibi hari ibyo twita explanatory theology cyangwa se sermons noneho ngiye mfata igice cyose nkakigisha ntasimbutse n'umurongo n'umwe ariko nanone ntiwaba uwo mwigisha uhora kanyuguti icyo gihe wazajya kwigisha za theology kuko icyo gihe wigisha ibintu biri muri syllabuses ariko ikintu umuntu niba agiye kukibwira abantu nakibereke muri bibiliya areke kwigisha emotion n'ibitekerezo bye ahubwo abereke ijambo avuyemo n'uburyo ye a developinze revelation kwe kuri rya jambo ariko nanone nkuka byaramwe ngombwa nuko abantu tubageza ku mwami cyangwa se kwa abantu bashobora nimba ijambo riva ngo murinde umukumbi nk'abazawubazwa ngo barinde ubugingo bwanyu nk'abazawubazwa niko deja rivuga ngo abashumba bajye barinda ubugingo bw'abantu nk'abazawubazwa ese koko nimba uzabazwa ubugingo ubona abo bantu uri kubageza ku bugingo nubwo wende iyo tuvuze ubugingo naho haba harimo parenthese kuko inyigisho za salvation nazo zirimo question mark cyangwa se zirimo ibibazo wenda atari burangiriza aha ariko navuga ngo reka dukuremo ikintu kivuga ngo twari tugamije kuvuga ngo inyigisho abanyakigali bakeneye nize byica ntabwo aricyo cyari cyagenderewe ntabwo aricyo cyaduhagurukije kwari igihe umuntu agiye ngo nicyo cyaguhagurukije ngo uhagurukire abantu ahubwo twavuze ngo ese ntihari inyigisho wenda zatakaye abantu kandi bari bakeneye ndetse ku bwinshi dusanga ari inyigisho z'agakiza inyigisho zigeze abantu ku rufatiro rwo gukiranuka kwera imbuto kureka ibyaha n'ibindi byose bigiye bitandukanye kandi ukabona icyo kintu kitagihabwa ireme uburemere gifite kandi twe twabonye ari wo musingi nimero apotre mutabazi 07 8 8 30 9 5 13 nanjye nimero yanjye ya WhatsApp ni 07 2 5 9 0 9 3 0 6 ya nitwa Prince Robert ya kuri YouTube channel yanjye hariho nimero zanjye yanditse yitwa Prince Robert Rwanda ubwo bajye kuri Prince Robert Rwanda barasangaho nimero za Prince Robert nanjye nibajya kuri Apostle Mutabazi official barasangaho nimero za Apostle nanjye nibajya kugakiza kuri TV barasangaho nimero zose yes abahungu abakunda icyongereza mfite yitwa Kingdom Shadow ariko byandika bifatanye ukabona inyigisho zanjye z'icyongereza aho mba ndi kwigisha inyigisho zitwa iz'ubwami bw'Imana aho abari ibindi Imana iba umugisha.